Hawe kaze nanone kuri Basket Life. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye wagezeho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye dufate uwibuka. Gira nti gira ubuzima kandi kwirinda bita kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza nk'uko mubimenyereye tubibagezaho kabiri mu cyumweru, lundi na vendredi. Ubwo kugira ngo abantu mukomeza kudukurikira uretse ko rimwe na rimwe hari igihe tuzazana video bitewe n'uburwayi umuntu akafata video, ariko ubundi iyo minsi ibiri Friday Monday niho tubagezaho video. Noneho n'ikindi kandi ndakomeza gushima abantu mukomeza kutubwira ati ibyo byigisho biradufashije kandi hari ikintu birimo bikora rwose. Hari byinshi tubahishiye turimo tugenda twigana ibitabo byinshi turi kubikoresha kugira ngo buri muntu wese yumve. Ubwo rero nanone umeze umuntu wese ufite ibibazo, hari abarwayi ibibazo cyangwa se barwaye indwara zijyanye no mu myanya ndangagitsina cyangwa se navuga ngo indwara ziri gynecologique, donc indwara zifata imyanya myibarukiro, kuko si mu myanya ndangagitsina gusa ariko imyanya iyo ari yo yose. Donc hari abantu bafite ibibazo byanze bikunze bitarimo kugenda neza, bafite trouble de la sexualité mu ngo zabo. Abo bantu rero nibo nje gufasha ubu kugira ngo bamenye yuko ari ibintu bisanzwe bishoboka kubaho bitewe n'impamvu ABCD, bitewe n'impamvu imwe cyangwa indi, ariko ko iyo ubyitayeho ukabiha agaciro birakira. Noneho reka nkomeze nshime n'abantu mukomeze kuvuga ko hari ibintu birimo bigenda bikoreka ku bwigisho. Ubwo rero niyo mpamvu nje kugira ngo dukomezanye abafite ibibazo byo mu ngo, abafite ibibazo bisanzwe by'uburwayi busanzwe. Turafite ikibazo cya covid imeze nabi rwose, buri muntu wese aho ari hose ufite ikibazo nagira mbabwire ngo muhumure, dufite Imana yemera kwibaho kugira ngo tubashe kwiga, ahubwo byaba ari ikibazo nta kintu byigamo. Tugiye kureba rero ikigisho cyiza ngira ngo buri muntu wese agihe agaciro, by'umwihariko abadamu bafite ikibazo, bafite trouble de la sexualité, mube hafi kugira ngo twigane ibyigisho, mujye munambaze ibibazo kugira ngo nkomeze mbabwire muri makeya uburyo kibazo mufite byakira. Ubwo tugiye gukomeza tureba wa mugore wacu twabonye gucize ukonje. Iyo tuzi umugore ukonje ni umugore udashyuha mu gihe cyo gutera akabariro, umugore utagira ubushake namba bwo gutera akabariro, cyangwa se ufite buke cyane yatangira mu byo gutera akabariro bigahita buyoyoka nka nyomberi. Uwo rero biba ari ikibazo kuri couple mu bashakanye rwose, mubwiza ukuri ni ikibazo gikomeye, ni ngombwa ko kandi gikemuka. Uretse ko twanabonye ko abagabo bagira uruhare mu kugira ngo ibyo bintu bibeho. Abenshi kwa kuntu bashunagura umugore, bamutesha agaciro, bamuca inyuma, mbese ibintu byinshi bishobora gutuma umugore agira gute bimubabaza, nabyo bituma umugore akonja. Kandi mwibuke yuko twabonye yuko hari hormone sexuelle zibasha gutuma umugore agira ubushake bwo gutera akabariro, cyane cyane kubera mu bwonko nyine. Ubwo izo hormone twabonye mbere ko ari serotonine na dopamine. Serotonine yibaye nyinshi cyane bitewe na pressure, bitewe n'ibibazo, kwigunga, ibintu byose bituma mu mutwe bitamera neza, bituma serotonine izamuka. Ibyo rero bituma nanone bwiyongera kuya gute ubukonje nabwo burazamuka mu mubiri, temperature iragabanuka, ubushake bwo gutera akabariro bukagabanuka. Tukanabona nanone yuko ubwo nanone izindi hormone za dopamine zizamutse bituma ugira ibyishimo, mood isanzwe yo imeze neza, bituma no mu gutera akabariro bigenda neza. Bivuze rero ngo abagabo mumurikiye mumenye yuko ari igihe gutera akabariro byanga, abadamu banyu bikabihira bikumva nta kintu kibirimo, kandi tuzi neza ko ari ikintu cy'icyubahiro kandi ari ikintu cy'agaciro Imana yashyizeho kugira ngo umuryango wororoke waguke. Ni ngombwa rero ko icyo kintu gihabwa agaciro kandi bakorwa neza no muri gahunda. Bivuze rero ngo wa mugabo we ubasha gutuma uriya mudamu wawe agira ibyo bibazo, bimwongera ubukonje, bituma atagira ubushake bwo gutera akabariro. Ubwo inshuti zanjye niyo mpamvu ngira ngo muze abadamu tubyumve, abakobwa namwe birabareba kuko nimwe bagore bejo, abasore birabareba nimwe bagabo bejo. Abagabo mwubatse uyu munsi nagira ngo mube hafi kugira ngo menye ko iki kintu kidakemutse.
urugo rugasenyuka. Nongeye mbisubiremo, hari video nakizeho mu minsi ishize mu bintu 10 bitandukanye urugo, ibintu bitatu bitegerekeranye no gutera akabariro biri mu bibanza bitanu, bivuze rero ngo gutera akabariro tutizanye ni ibintu byo guhabwa agaciro. Utabiha agaciro wubatse cyangwa uteganya no kubaka kugira ngo waba ufite ikibazo. Tuzi neza yuko ibi byose iyo bikozwe neza ni gahunda y'Imana, ntabwo ari yo gutesha agaciro rero. Ubwo rero tugiye kwifashisha nanone magazine de la santé yo mu Bufaransa, iravuga ngo quels sont les aliments pour améliorer la sexualité. Ni ibihe biryo wakoresha kugira ngo byo gutera akabariro kwawe bigende neza. Biravuze ngo wa mugore ukonje, tugiye kurebera hamwe mbere ko tureba ibintu byamufasha kugira ngo agire buriya bushake, icyo twita de plante cyangwa se de produits aphrodisiaques mu Gifaransa, zituma ugira ubushake. Reka tubanze turebe noneho ibintu byo guha agaciro ubigabanya cyangwa unabireka burundu. Niba ufite iki kibazo cy'ubukonje, hari ibintu ugomba gutuma ubigabanya, kuko nabyo biri mu bintu byongera. Nubwo twabonye yuko akenshi kugira ubukonje bituruka kuri facteurs ziri psychologique, ariko n'imirire nayo itera ibibazo, kuko akenshi iyo mirire, iyo ufite imirire mibi no mu bwonko ntabwo bigenda neza, no mu mubiri muri rusange ntabwo bigenda neza. Ubwo rero tugiye kwifashisha iyo magazine, ariko noneho bikanemezwa n'umudoktor w'umusexologue w'Umufaransa nanone witwa Gilbert Boujaude. Hari ibintu byinshi abivugaho, reka turebe noneho abivugaho iki. Bigaragara neza ko mu bushakashatsi bwakozwe 1/3 cy'abantu, abagabo n'abagore, bafite ikibazo muri sexuality, bafite ikibazo mu gutera akabariro, akenshi ni imiriro mibi baba bafite nanone. Ubwo rero bishatse kuvuga ngo kugira ngo iki kintu gikemuke ni uko uhindura n'imirire usanzwe ufite. Niyo mpamvu ngira ngo noneho nk'umugore ukonje wite ku mirire. Hari imirire ugiye kureka cyangwa uyifate gakeya kugira ngo ubashe kugira gute, ubashe usubira mu buzima bwiza. Imirire ya mbere rero ugomba kureka cyangwa ukajya gake cyane gashoboka ibiryo byose birimo isukari, ibiryo byose byakoranywe isukari. Ubwo ni ibiki? Ni ibintu bikoze mu mafarine bongeramo amasukari, ni amabombo, ni amabiswi, ibintu hafi ya byose uzi. Ibyo uzi ngewe ushobora kuba ntazi, ariko uzi yuko babikoresha isukari, ubasha kubihagarika cyangwa ugakoresha gake gashoboka, kuko biri mu bintu bya bikwangiza. Umunyu mwinshi, kurya ibiryo ugateka ibiryo ugashyiramo ibyunyu byinshi, ugahora urya umunyu mwinshi, ugahora urya ibiryo birimo amavuta menshi aturuka ku bisimba, ku nyamaswa. Ubwo nuvuga ngo ni inyama z'iby'ibinure byinshi. Ibyo bintu byose byangiza sexuality. Ubwo ni ku badamu by'umwihariko bakonje, ariko n'abagabo buriya babyumvireho kuko nabo birabareba. Ubwo rero ni impamvu ki ibiriya bintu, biriya biryo bikoze mu masukari, umunyu mwinshi, cyangwa se ibintu bikomoka ku nyamaswa, amavuta menshi akomoka ku nyamaswa kuyakoresha, bibasha gutuma wagira ubukonje. Ni iyihe mpamvu? Nuko biriya bintu iyo ukunda kubikoresha kenshi bituma ugira ibiro byinshi cyangwa se ibinuro byinshi kunda cyangwa se munda muri rusange, aho iriya bice by'imyanya myibarukiro, mbese ibintu byose bijyanye n'imyibarukiro cyangwa no munda muri rusange, iyo ibinure bibayeho byinshi biperturba hormone sexuelle, bihungabanya cyangwa bigatuma imisemburo ishinzwe mu bijyanye no gutera akabariro ikora mu buryo butariko cyangwa se ikagabanuka cyangwa ntinakore. Nicyo kibazo nyamukuru. Ubwo rero iyo misemburo uko tubimenyereye ni imisemburo yo estrogene. Estrogene ku badamu iyo muri overe ni imisemburo ituma ugira ububobere. Imisemburo ituma ugira ububobere niyo bigutuma ubasha kugira gute, ubasha gutera akabariro bigakunda. Kuko iyo nta bubobere ufite
ukonje nyine uraribwa, ibisebe ku frotema iyo ibayeho uraribwa, bigatuma imibonano mpuzabitsina cyangwa se gutera akabariro bitakumerera neza, ukumbura nabyanzubira urabizinutswe. Tukajya n'undi musemburo wa testosterone, nubwo kenshi ukora ku bagabo ariko n'abadamu barawugira. Uwo musemburo ni wa wundi utumugira bya byishimo nyine, ukagira za orgasme, mbese bya byishimo ufite mu gutera akabariro. Ubwo rero bivuze ngo iyo ufite ibyo binure byinshi mu myanya hariya mu nda, iyo misemburo igatangira ikora nabi, byanze bikunze ntinakore cyangwa urakonja, nta bushake bwo gutera akabariro, kandi wanabugira bukayoyoka cyangwa bukagenda gakeya. Niyo mpamvu nshuti zanjye biriya biryo ugomba kubigabanya. Wambaye utise hari ibindi binyobwa ushobora kureka, ni ibinyobwa bwa alcohol cyangwa se kunywa ibiyobyabwenge nka cannabis. Cannabis ni iki? Urumogi cyangwa se chanvre mu Gifaransa. Cannabis mu Cyongereza, chanvre mu Gifaransa, Kinyarwanda niki? Ni urumogi. Urumogi narwo buriya ngo iyo ukoresha akamogi gakeya, ntabwo niba kubabwira ngo mubikoreshe, kuko n'ubundi utasanga ubikoresha ntabwo wabikoresha. Akamogi gake cy'akarukoro gakeya kari positive mu kugira ngo ugire ubushake bwo gutera akabariro. Ariko noneho ikibazo ni ukumenya ngo aga cannabis cyangwa se akamogi gakeya ukoresha kangana gake cyangwa se akarukoro gakeya uranywa ibirahuri bingahe se mbese ku munsi. Ntabwo nzi ngo ni quantité nkeya ni ihe ishobora gutuma ugira ubushake bwo gutera akabariro. Kandi mwibuke umwanditsi umwe yaranditse ngo iyo ufashe ikirahuri kimwe cy'inzoga uri mu ishuri ryo kuzanywa nyinshi, ushobora gutangira umunsi mu kirahuri kimwe, ejo ukanywa 2, ubundi ukamara icupa, ubundi 2, ubundi kese, ubundi amakese 2, gutyo gutyo. Niyo mpamvu nyine bitewe na stimulus zibamo ari no mu rumogi, ntabwo ushaka kunywa akamogi gakeya watangiye kunywa akamogi mu buryo bwose. Uri kumva byanze bikunze hari ikintu bikora. Urumogi rero rugira iki? Rugira uruhare mu kugira ngo umuntu agire ibyishimo, ahindure mood. Reka mbaga story kamwe gatoya. Nkiri murezi, umunsi umwe hari umudamu twakoranaga cyangwa se n'umukobwa hari w'umuzungu, yagiye iwaba muri Autriche agarutse atuzanira iki? Imigati cyangwa se n'amakeke arimo urumogi. Ntabwo twari tubizi, noneho aratugabanya ntiyabitubwira. Noneho turangije twese, buri muntu wese ahari wose atangiye kwisetsa, ngaho mwishuri turimo turagenda ka barimo twese turimo turisetsa, abanyeshoka bose mwarimu wabaye iki kurimo kwisetsa. Noneho kwigisha twese biratunanira, dusubira muri salle de professeur aho duhurira. Noneho nibwo muzungu atubwiye ati mu migati nabahaye, mu dukeke nabahaye harimo urumogi. Turumirwa. Bivuze rero ngo byaze bikunze ibi bintu hari uburyo kibikora ku muntu ugahita uhindura mood. Ubwo rero ngo yari gakeya ubasha kubikora bigatuma ubasha no kugira ubushake bwo gutera akabariro bikagenda neza. Ariko ikibazo ni ukumenya ako gakeya nakangana iki. Niyo mpamvu rero nshuti zanjye abantu mwese munkurikiye ugomba kudoza ibi bintu, kubikoresha gakeya cyangwa mukanabireka, niba bishoboye mwanabireka. Kuko niba mushaka kugira ngo muzagira imyaka myinshi sexuality yanyu imeze neza, gutera akabariro bigikoreka bigenda neza kandi binejeje, ni ngombwa yuko ibintu mwiga kugenda gakeya, mukagenda bukeya, mukabirya gakeya, mukabinywa gakeya, kugira ngo mugire ubuzima bwiza mu bijyanye no gutera akabariro, kugira ngo urugo rwanyu rumere neza. Nongeye bisubiremo, urugo rubino bintu bidakorwamo neza biba ari nka gihinomo, kuko umugabo batishimye, umugore ntiyishima, mbese ibintu byose. Naho muzabona abagore baciye inyuma abagabo, abagabo baciye inyuma abagore, mbese bazi ko ari cyo gisubizo nyamara atari igisubizo. Kandi igisubizo ari kubiganiraho kugira ngo abantu bafate ingamba. Ubwo rero nibi nibyo bintu muri no magazine bavuga, mu docteur avugaho, bibasha gutuma ugira libido nkeya cyangwa se bigatuma ugira ubukonje bwinshi. Ubwo rero niba mu bushakashatsi bwakoze 1/3 nongeye mbisubiremo cy'abagore n'abagabo bafite ibibazo mu gutera akabariro ari ukubera imirire. Nongeye mbisubiremo, ni ngombwa yuko abantu bakontrola imirire yabo, noneho ibi bintu bakabitwara neza. Trouble de la sexualité zose z'abagabo n'abagore, ngo tuvuge no kugira ibyishimo mu gutera akabariro, no kugira libido n'ubwo bushake bwinshi kandi bwiza bwo gutera akabariro, nicyo kintu
erection ku bagabo, kwa kundi umugabo nyine afite ubushake nyine imyanya yikora neza kugira ngo abashe gutera akabariro no kugira orgasme ibyishimo by'indunduro mu gutera akabariro. Nimba ushaka kuba ufite ubuzima bwiza muri iki kintu, muri iki gikorwa, ni ngombwa kontrola imirire yawe. Utayikontrola ni ibibazo bikomeye. Ibi rero nibyo nabashije kubona muri video ikurikiraho. Tuzana noneho ni ibihe bintu warya byiza ubasha gutuma noneho ubasha gucyura ubu bukonje, bukongera libido, kandi bikagufasha no gukira ama stress no gutara stress ntibigufateho. Ni ibiki ubasha guhora ukoresha kugira ngo ugire ubwo buzima bwiza. Ese hari ikindi kintu wowe waba uzi abantu bakoresha bigatuma barushaho kugira ubukonje badashyuha mu gihe cyo gutera akabariro? B'abagore n'abagabo birabareba. Yandikira muri comments uti ibi nabyo tubishyizemo byafasha. Niba hari ikibazo ufite ukaba wifuza kumbaza, nabwo unyandikire muri comments, cyangwa se mu kimwe unyandikire muri contact zibushireho, cyangwa se umpamagara umbwira uti wakwigisha kuri ibi, cyangwa se mfite ikibazo kinini kimfasha gutya na gutya na gutya. Ibyo rwose niteguye kugufasha. Yandikira kubana namwe. Niba uri mushya kuri iyi channel, kora like, kora subscribe, wibuke gukora share, ugusangiza inshuti n'abavandimwe, kandi turi kumwe muri video ikurikira. Naho ubutaha, bye.